waje kurangira umutima wo gufasha bagenzi bacu nabona abantu uko bameze nkatwe abo ubona bagowe bagenda gusa babuze n'icyo bambara nabona abantu uko bameze nkatwe mfite imfubyi n'abapfakazi kuko nabo sibo babyigize nabona abantu uko bameze nkatwe abo ubona bagenda bazinagira abo ubona bafite ubumuga nabona abantu uko bameze nkatwe abo ubona bakiba mu nzu zimwe twitaga nyakatsi nabona abantu uko bameze nkatwe abo bose bifuza ubufasha bwacu nabona abantu uko bameze nkatwe abo ubona ngaho inyuma hari abantu bahangayitse babayeho bifuza ubufasha bwacu ehera bamukujya barahangayika iwawe bimenwa ehera bababuze icyo bambara iwawe porotemato yuzuye ehera bababa mu nzu irahirafa wewe wijyamiye mu nzu nziza ntukibuka ko hari abagowe nitwashika imbere y'urubanza nshuti uzirebuze iki uvuge ngo warabuze abufasha kandi naho ubaye birigwa baraseka ubama baguteze amaboko ubagusaba ukarengana Yesu agiye kutubwira ya majambo narishonje nimwagaburiye naringwaye nimwambuye narimbuze icyo nambara nimwampaye mugigenda sinigeze nabamenya erega nifashika imbere y'urubanza nta na kimwe uzireguza ntuzitwaza ngo warasenga oya namba kuko gusenga kutagira ibikorwa kuba gupfuye uracabaho umerewe neza ariko hari igihe kigiye kuzimbabazi zikarangira aho musorondera bo mufasha bitagishobora mwene data fasha imbabazi zikiriho nabona abantu uko bameze nkatwe kuba bakenye ntabwo ari bo babyigize nabona abantu uko bameze nkatwe kuba babuze aho baba heza kuko batifuza heza nabona abantu uko bameze nkatwe uriko wamagufasha kuri konti yuzuye nabona abantu
inshuti bakunzi baraditeme Pasika nziza Kizito Mihigo ati ni muzima. Namwe abatizihiza Pasika tubifurije imigisha y'Imana. Ni muzima, ni muzima. Amen. Ni Tabitagwiza ubasuhuza mu kiganiro ubumuntu mu bantu. Turi tariki ya 4 z'ukwezi kwa 4 2021. Ikaze mu kiganiro cyacu cy'umuntu mu bantu. Tutangiye ukwezi kwa 4. Uku kwezi ni ukwezi ku banyarwanda twese kwatubereye kubi mu buzima bwose bushoboka. Ni ukwezi kw'amaraso. Ni ukwezi twabuzemo abacu. Ni ukwezi twabuzemo abavandimwe, inshuti, ababyeyi. Umunyarwanda wese aho ari, wese udakuyemo n'umwe, nongeye kumukomeza. Imyaka 27 ishize twari mu gahinda, umunyarwanda wese aho ari. Ibyo yaciyemo nabo yabuze bamugeraga ku mutima. Uku kwezi ni icyunamo ku banyarwanda. Ndagira ngo banyarwandakazi, mbere ko twinjira mu kiganiro cyacu cy'ubumuntu, mbakomeze aho muri hose. Ariko ngo ntabapfira gushira, turacyariho. Turavuga ubumuntu mu bantu. Sintinya ko abantu bambona iyo mvuga ubumuntu mu bantu. Sintinya ko abantu banseka iyo ntabariza impunzi. Sintinya ko abantu banyanga iyo ntabariza abana ba Burayi. Sintinya abanci intege iyo mvugira abababaye. Reka nakire bagenzi banjye turi kumwe mbere ko twinjira mu kiganiro nyirizina. Ariko mbere ko mbakira, reka mbanze mbabwire ibyo muri bwumve muri iki kiganiro tugiye kwinjiramo. Turumva ubuhamya, inzira y'umusaraba, umuvandimwe, abavandimwe se turi kumwe banyuzemo. Ariko se ayo mateka mabi yarabaheranye? Murabyumva muri iki kiganiro. Turumva amashimwe icyo mwebwe banyarwanda mwahagurutse mugafungura igipfunsi cyanyu mugafasha abababaye. Murumva amashimwe y'ibyo mukora, kandi turumva n'ubuhamya. Ubwo rero ibyo byose ni muri iki kiganiro cyacu. Ndi kumwe n'abavandimwe babiri. Hari umuvandimwe umwe ari buri buduhe ubuhamya bwe, inzira y'umusaraba n'ibyiza amaze kugeraho. Aime Bamukunde. Ese Aime, waba unyumva kugira ngo ubanze usuhuze abakunzi baraditeme? Murakoze Tabita, ndabumva cyane, ndabumva neza cyane ndumva amagambo meza muri kuvuga. Kandi ndayishimiye, kandi mbashimiye ubutumire bwanyu. Ndabasuhuje abantu turi bubane muri iki kiganiro, cyane suhuje abakunzi ba radio Iteme aho bari hose, n'abanyarwanda bose aho bari hose. Nabikunze ukuntu mwavuze muti umuryango nyarwanda aho abanyarwanda bari hose. Ndabashimiye rero, kandi nizere ko turi bugire ikiganiro cyiza. Murakoze cyane. Murakoze cyane Aime Bamukunde. Aime ntabwo ari ubwa mbere aje kuri radio Iteme, ubu ni ubwa kabiri tubanye kuri radio Iteme, ariko ni ubwa mbere aje mu kiganiro cyacu cy'ubumuntu mu bantu. Aime, ikaze urisanga. Turi kumwe n'undi muvandimwe Geneviève. Uyu ntabwo ari umushyitsi mu biganiro byacu, buri gihe tuba turi kumwe. Ni umubyeyi w'ubumuntu, ufite ubumuntu nawe. Uyu mubyeyi nawe yaciye muri byinshi
inzira y'umusaraba yaciyemo ndetse nk'iyo turi bwumve ari butubwire uyu muvandimwe nawe arayifite ndetse yaduhaye n'ubuhamya mu bihe byashize ariko nawe reka mushimire ko ayo mateka atamuheranye ahubwo nta nubwo yamubujije kugira ubumuntu ni umuntu uhora afunguye igipfunsi agafasha abababaye kandi ni umubyeyi wegereye Imana cyane akaba ari nayo mpamvu nagira ngo mutumire mbere ko dutangira ikiganiro abanze anaturagiza Imana burya ikitari mu Imana nta kiba kigenda. Genevieve niba unyumva ikaze ijambo ni ryawe. Urakoze Tabita, ndagushimiye ko mpaye ijambo ryo gusuhuza bene data abavandimwe. Ndanezerewe cyane rwose ko turi kumwe, cyane cyane umushyitsi w'Imena Aime, karibu mu kiganiro ubumuntu mu bantu, kandi rwose abo turi kumwe mbifurije amahoro y'Imana aya umuntu atatanga, amahoro y'Imana asasakare muri twese, mu banyarwanda badukurikiye, mu bazabadukurikira, abantu bose rwose bari kudufasha mu buhanga bw'ibyuma, mbifurije amahoro y'Imana kuri uyu munsi wa Pasika. Pasika nziza rero Tabita, Pasika nziza Aime, rwose Imana ikomeze iduhane umugisha hamwe. Murakoze rero, ndizera ko turi bugirane ikiganiro cyiza kandi rwose ubumuntu bukomeze buturange. Mwampaye n'umwanya wo gusenga. Reka kuri uyu munsi wa Pasika rwose ni umunsi w'intsinzi kandi ijambo turigenderamo. Mbere yo gusenga rwose ntabwo nsobanura, ndasoma ijambo ry'Imana gusa, umwuka w'Imana rwose adusobanurire. Ni ijambo riri mu Baroma 12, ndahera ku murongo wa 4. Iryo jambo ry'Imana Pawulo yandikiye Abaroma riravuga riti rihugura abantu abo ari bo bose muri icyo gihe barimo. Yaravugaga ati nk'uko mu mubiri umwe dufite ingingo nyinshi kandi ingingo zose zikaba zidafite umurimo umwe, natwe niko turi, kuko turi benshi nyamara turi umubiri umwe muri Kristo. Umuntu wese ni urugingo rwa mugenzi we. Nuko kuko dufite impano zitandukanye nk'uko ubuntu twahawe buri, niba twarahawe ubuhanuzi duhanure uko kwizera kwacu kungana, cyangwa niba twarahawe umurimo wo kugabura iby'Imana tugire umwete wo kubigabura, cyangwa uwo kwigisha agira umwete wo kwigisha, cyangwa uhugura agira umwete wo guhugura. Ugira ubuntu abugire atikanyiza, utwara atwarane umwete, ugira imbabazi azigire anezerewe. Urukundo rwanyu rwe kugira uburiganya, mwange ibibi urunuka, muhorane n'ibyiza. Kuko ibyo gukunda bene data mukundane rwose. Kubw'icyubahiro umuntu wese ashyire imbere mugenzi we, ku by'umwete ntimube ibyangwe. Muhirimbanire mu mitima, mukorere umwami wacu. Mwishime mufite ibyiringiro, mwihanganira amakuba, mukomeze gusenga mushikamye, mugabanye abera uko bakennye, mushishikarire gucumbikira abashyitsi. Amen. Nta kintu mbisobanuraho kuko umwanzi wacu ni ibihe. Uyu munsi amagambo umuntu aba afite mu mutwe aba ari menshi cyane, ariko rwose uyu munsi turaharira abashyitsi n'ubuhamya, ariko ijambo ry'Imana ni rizima. Reka nsengere iyi gahunda. Mwami Yesu, Mana Data, nuko Kizito araririmba ati uri muzima, wazutse, nuko ijambo ryawe rirahamya ko wazutse,
abantu bose barahamya kuri muzima. Nuko Mana turi imbere y'ubwiza bwawe, turagushimye ko watwongereye iminsi yo kubaho. Ntacyo twatanze, si uko twari dukomeye cyangwa twari beza, ariko wari uzi ko kuri iki gihe amajwi yacu azatambuka avuga iby'ubumuntu, avuga iby'urukundo, avuga ibitangaza wakoze, avuga ibyo gukomera kwawe. Uwiteka Mana, habwa icyubahiro kuri uyu munsi. Nuko rero Mana, turi hano ubwoko bwawe, turaje kugira ngo tugire icyo tuganiriza ubwoko bwumva ikinyarwanda n'abandi Mana bashobora kuba atari abanyarwanda ariko babyumva, kugira ngo bagire ubumuntu. Mu izina rya Yesu Kristo ndararika buri wese kugira ngo Mana azapfundura igipfunsi, niyumva ubuhamya bwa bagenzi bacu, nibumva ubuhamya bw'umushyitsi dufite Aime, ni ukuri bazagira icyo bakora. Urakoze Mana, icyo duhirimbaranira ni ugukora neza, ikidushishikaje ni ugusakaza amahoro. Urakoze Mwami Yesu, urakoze kuri butuganirize, urakoze kuri kumwe natwe, urakoze kuduha ubwenge, urakoze ko n'ikiganiro Mana kizagera kuri benshi kikabakoraho, kandi Mana nabo bakagira icyo bakora. Umwuka wera ndawuranditse kugira ngo azagendagende mu mitima y'abantu bazumva iki kiganiro. Ni mu izina rya Yesu Kristo mbisabye nizeye, amen. Amen. Amen, amen, amen. Urakoze cyane Geneviève. Amen. Ugira ubuntu abugire atikanyiza. Iryo ni ijambo ry'Imana dusomeye. Ni ukuri, ugira ubuntu nabugire atikanyiza. Twese turibwira. Hari indirimbo badushyiriyeho mbere ifite amagambo meza cyane. Igira iti, hari benshi babuze icyo bambara, hari n'abandi babuze icyo bafungura, hari n'abandi barwara bakabura ikibavuza, bakagera ku rugero rwo gupfa kubera kutagira uburyo. Abo bose bakeneye ubufasha bwacu, abo bose bakeneye ubufasha bwacu nabo ni abantu, kuko bameze nkatwe kandi si bo babyigize. Aya ni amagambo akomeye cyane. Abanyarwanda, abanyarwandakazi, aba bavandimwe bari hariya hanze babuze icyo barya, babuze icyo bambara, bakeneye ubufasha bwacu, ntabwo ariko babishatse kandi ntabwo aribo babyigize. Reka dushime, reka nshimire abavandimwe aho bari hose bafite ubumuntu, bameza gufungura igipfunsi bagakuramo rya dolari, yaba rimwe yaba menshi, bagafasha abangaba badukeneye, abangaba bakeneye ubufasha bwabo. Ni benshi navuga, hari abari i Burayi, hari abari muri Canada, hari abari muri Amerika, hari ku isi yose barahari, bafite ubumuntu. Reka mbashimire kandi mbikuye ku mutima, mbabwira nti bariya abavandimwe bacu aho bari hose baburaye, abana bananiwe kujya mu ishuri, bambaye ubusa, bajya mu ishuri bashonje. Mwigeze kubyumva umwana atanga ubuhamya ati, ndabyuka nkajya mu ishuri naburaye, na mu gitondo ntashoboye kurya, ati nagera mu ishuri nkayura. Muvandimwe aho uri hose, komeza ufungura igipfunsi, dufashe abana bacu. Hari umuvandimwe nshaka gushimira mbikuye ku mutima, ni umuvandimwe witwa Mupenzi Darius. Muraza kumva ubuhamya bwe, utari kuri mute ahari yaba ayishyizeho kugira ngo twumvikane neza. Murakoze. Uwo muvandimwe witwa Mupenzi Darius ari mu gihugu cy'Ubugande. Mu minsi ishize nakoze ikiganiro, haza abavandimwe bari mu nkambi ya Nakival kuri radiyo Iteme, bashimira umushinga twabahaye, twahashyize, ntabwo ari twebwe, n'Imana yabidushoboje, umushinga w'ubudozi.
ariko baravuga bati umushinga waratangiye uragenda neza ariko turacyabura imashini ebyiri. Uwo muvandimwe witwa Mupenzi Darius yaracyumvise icyo kiganiro, arambwira ati ibiganiro byanyu binkora ku mutima, ubu umuntu mufite bunkora ku mutima, ese ugewe naba mbereyeho iki ntashyizemo akanjye, ntashyizemo nanjye ubushobozi bwanjye ubwo mfite bwose uko mbishoboye. Ati imashini imwe muri izo niyemeje kuzayibashyira, niyemeje kuyitanga. Reka mushimire, turaza kumva ubuhamya bwe nawe turi hafi no kugera ku musozo w'ikiganiro. Ntizimbye mu magambo rero, reka dukomeze tujye ku mushyitsi wacu. Uyu mushyitsi wacu yabashuhuje, mwamwumvise, Aime Bamukunde. Ndagira ngo mu kanya mwakire, ariko mbere ko tumwakira ndagira ngo mubabwire mu magambo make cyane kuko ashobora kwivuga birenze uko jyewe namuvuga. Uyu muvandimwe ni umuvandimwe ufite ubumuntu, nyamara yaciye mu nzira y'umusaraba ikomeye cyane. Araza kutubwira muri make iyo nzira yaciyemo, ariko ndagira ngo mushimire ko ataheranywe n'agahinda, aho kugira ngo agahinda kamuherane, ahubwo yaravuze ati Imana yankuye muri ubu buzima, nanjye reka nibuka abo nasize, maze ashinga foundation yitwa Bamukunde Foundation. Aime Bamukunde, kandi araza kutuganiriza kuri ibyo byose mbabwiye, ndetse yanatwibwira kurusha uko muvuze. Ariko ndagira ngo mushime mbikuye ku mutima ko ataheranywe n'ako gahinda, agakomeza akibuka bagenzi be yasize inyuma. Ubwo rero reka niye kwizimba amagambo, muhe ijambo tumwumve. Aime Bamukunde, ijambo ni ryawe. murakoze Tabita. Ntabwo mbona aho nahera nyuma y'ayo magambo meza. Ndabashimiye ku butumire bwanyu. Encore nongere mbifurize Pasika nziza twese, n'abatwumva n'abadukurikiye n'abazadukurikira igihe kizaza. Nongere mbashimiye nanone ku butumire bwanyu, cyane cyane nshimiye kino kiganiro mukora cyitwa ubumuntu mu bantu. Nkaba numva ko ari ikiganiro kigera kure, cyumvwa na benshi, cyane cyane cyubaka, kandi ikiganiro kirimo ubumuntu kiba kirimo n'umugisha. Amen. Murakoze rero, ndabashimiye kuri iyi porogaramu mwashyizeho. Ndabashimiye nuko mukangurira abanyarwanda bose aho bari hose. Wenda gukangurira sinzi niba ari turime nakoresha, gusa nta munyihangane n'ikinyarwanda cyanjye hari ibyo wenda ntamenya kuvuga amagambo, gusa ndashaka kuvuga yuko nshima uko mubwira abanyarwanda, cyane cyane mukabibutsa gukomeza kugira umutima utanga, gukomeza kwifatanya n'abandi batagize icyo bafite. Ni ikintu navuga ngo ni indangagaciro nziza. Ndabibashimiye. Ubwo bumuntu ni ubuntu bw'abanyarwanda nakuze ngewe ariko bambwira. Murakoze rero, murakoze, ndabibashimiye. Ubwo rero mu mazina mwabivuze ibindi. Nitwa Bamukunde Mahime. Mama ntiwajyaga ambwira ngo witwa Bamukunde Mariya Mukundwa. Nuko yego, nitwa Bamukunde, mba muri Europe. Ubundi icyo navuga nuko nk'uko mwabivuze neza, nagenze icyo tuvuga yuko ari inzira ndende y'abanyarwanda, ariko kuri njyewe inzira ndende ni buri muntu wese, buri munyarwanda wese afite inzira ndende yanyuzemo. N'inzira y'umusaraba niko umuntu yavuga. Muri iki gihe rero nanone nagira ngo mfate akanya gato nihanganisha abanyarwanda bose aho bari hose muri uku kwezi ko kwibuka, n'igihe cyose nako, igihe cyose mbihanganisha, igihe cyose. Numva ko ari nta munyarwanda n'umwe kuri iyi si utarabuze uwe.
reka rero mbihanganishe bose aho bari hose. Yego rero icyo nakomeza aho mbabwira nanone ni uko ntari n'aba mama ndi umukobwa mukuru je suis jeune adulte w'imyaka 37 nayujuje uyu mwaka barambwira ngo ntago nyikora ntago nyikora kubera ko numva ahubwo ari mikeya numva nakomeza kubera ko nifuje gukura ndacyifuza gukura ariko mu kwifuza gukura kwanjye no kwifuza kubaho Amen. Kandi uracyakura rwose. Yego ubwo rero mbavuga Imana izambabarira inyongerere kubera ko narabyifuje cyane rero narabibonye kandi ndabishimira buri munsi nkaba nyishimira rero n'abandi bose yarokoye tukaba tukiriho twese tukiri kumwe hano kuri iyi radiyo n'abatwumva bose. Ubwo ni icyo navuga ubwo nkaba mfite uwo mushinga witwa Mukundi Foundation wenda ndibuze ko bababwiraho mu kanya mu magambo make kandi nkaba nkunda cyane gushyigikira abamama mu bikorwa bakora kandi nkaba numva ndi umunyarwandakazi kandi nkaba numva ndishyiye hari ibintu nkunze kwitwa umunyarwandakazi. Murakoze rero naho nabangejeje. Urakoze cyane Mukunde me ariko abanyarwanda bakwifuza kumva muri make inzira y'umusaraba waciyemo niba ntacyo bigutwaye ese birashoboka? Yego rwose birashoboka nta kibazo ntacyo bintwaye kandi kubivuga nshimiye abazatwumva bose kubera ko no kugira umuntu ugutega amatwi ni ibintu bifasha mu kwiyubaka. Iyo ntaza kugira untega amatwi ntabwo nari kubasha kwiyubaka niko navuga. Nkaba nshimira abantu bose batega amatwi abandi bafata igihe bakumva ubuhamya bw'abandi bakumva agahinda k'abandi bakumvana hanyuma bituma bakarirana bakishimana bagahoberana bigatuma ubwo bumuntu bukomeza mu bantu. Nagira ngo rero nanone mbashimire uwiyi nibyo nahera he ubwo nge twavuye mu Rwanda mfite imyaka 9 tugera muri Zaire ubwo muri 1994 nafite imyaka 10 apene noneho hanyuma tuva mu Rwanda 1994 tujya kuba mu nkambi yo muri Zaire mu nkambi ya Adikivu ni inkambi yitwaga Adikivu. Iyo nkambi yari agakambi gatoya cyane ariko munyihanganire bitamo muri make kwa ko ni byinshi ntago bivuze byose twarara twita ariko ndagerageza mu ncamake mbabwire muri make. Ubwo habaye muri iyo nkambi ya Kivu ni inkambi yari iri Sud Kivu niba nibuka neza. Iyo nkambi rero ikaba yari agakambi gatoya gakikijwe n'inkambi nini, inkambi yitwaga Inera n'inkambi yitwa Kashusha. Ubwo habanzaga Inera Kashusha ubundi hakazaho Adikivu bitewe n'ahantu wenda umuntu aturutse wenda kwa ko nari umwana ntago nshobora kuba neza wenda ngo uvuye Ibukavu ntago nakiba neza ariko nuko byari bimeze. Noneho iyo kari agakambi gato cyane epi muri 1996 inkambi iraterwa barayibombarida ndabyibuka wenda precisement navuga yuko niteguraga mama yarantumye ngo njye gushaka utuntu noneho hanyuma nsohotse ngeze hanze mbona ikintu cy'umuriro kirakubise mbona kwa kundi gikubita ukabona umuriro uratse nkabona abantu bari kumanuka ahantu afite Adikivu yari ahantu mu kibaya wenda abandi bantu bahabaye bahibuka. Hakaba hari akantu k'agasozi abantu bavaga mu nkambi ya Kashusha bamanukaga baje muri Adikivu. Nagiye kubona kuri ako gasozi kibombe kirakubita mbona abantu bari kumanuka biruka bari kuva impande zose. Ubwo ndasakuza ni mama turapfuye gusa nagiye kubona mbona mama wanjye aramfashe nyine turagiye ubwo twabanaga na musaza wa mama wabaga mu rugo hamwe na mwishywa wa papa twari turi kumwe aho ngaho muri iyo nkambi ariko ubwo mu kugenda musaza wa mama tuba turamubuze ubwo turakomezanya na mama na papa n'uwo mwishywa we ubwo turakomeza ubwo ndagenda nihuta ubwo twageze ahantu bita Ishanje
ikintu mpibukira cyane aho hantu bita Inyabibwe d'abord ahantu bita Inyabibwe Inyabibwe aho ikintu mpibukira cyane nuko hari ahantu umuhanda warangiye ni nkaho umuhanda wari urangiye mfite nta handi ntabwo twashoboraga gukomeza kwari kwinjira mu guterera umusozi ahantu kubera ko uwo musozi niyo seul choix twari dufite niyo option yonyine twari dufite kuwuterera nuko noneho aho hantu rero buri muntu wese yahasize hasigaye ibintu byinshi cyane cyane abantu wenda bari bagifite amamodoka babaga muri za Bukavu za Uvira n'ahandi hose bayahasize kugira ngo babashe kuzamuka ntabwo bashoboraga kuzamuka uwo musozi byagombaga kuba uri kugenda n'amaguru ubwo nyine muri uko kugenda rero abantu benshi barapfuye murabona ikivunge cy'abantu kiri kwiruka ngenge nkunda kuvuga yuko njye nagendaga niruka kubera ko iyo umuntu mukuru atera igitambwe akaniruka akanagenda yihuta cyane umwana we ariruka umwana ntashobora gutera intambwe z'umuntu mukuru abana benshi rero barirutse barakandagirwa abandi baricwa mukajya muri kugenda gutya mukajya kubona mukabona amasasu araje yahuranyije abantu tugakorera ibyo twavugaga ngo rampe tukarampa nyine tukagerageza kwihisha gupfuka umutwe ariko ubona abantu bari kugwa imbere yawe bavandimwe nababwira ko ngiye kugeza n'ubu ndakibaza ndavuga se Imana yansigiye iki ntabwo njya asobanukirwa ukuntu nkiriho cyangwa njye n'umuryango wanjye tukiriho ariko ni ku bwa Nyagasani nuko ubwo turakomeje tugera aho ngaho hitwa Inyabibwe ntabwo twahatinze twagombaga guterera uwo musozi witwa Gashanje kuri uwo musozi rero niho ahantu hazibagirwa cyane ni ahantu hamaritse cyane kubera ko uwo musozi turimo tuwuzamuka mwishywa wa papa yari aturi imbere ubwo mu kuwuzamuka nabwo twatandukaniye twabuze papa wacu nawe arakomeza imbere turamubura ariko ubwo kumubura twamubuze gute nuko turi kuzamuka uwo musozi wa Shanji twagiye tubona ahantu bagenda ishyamba batangiye kuturasamo baraturasa noneho hanyuma uwo mwishywa wa papa yari ari imbere yanjye imbere ya mama nanjye adutwaje ibintu kubera ko mama yari arwaye nta kintu yari bashaka gutwara noneho hanyuma bamukubita isasu mu ijosi rero noneho hanyuma tugwaho afite yari ari imbere yacu aratugwaho katugwaho nk'uko kurasa icyo gitero tukibonye batangira kurasa baramwahuranye navuga ngo isasu rikimara kumufata mubabare n'ibintu mvuga nkabona nyine rezo imaje ziragarutse bikimara kumufata mu ijosi ngo yatwikubiseho na mama arankurura abarambaza ati bise sava urahari ndahari mama utungo ngewe nanjye mutunga n'intwaje mba ndarekuye iyo amasasu avuze ikintu cyose uragita nta nubwo uzi n'ukuntu witwa nta nubwo uzi n'ahantu uri ntabwo uri mu yindi eta niko navuga uzi ko bikurangiriyeho nuko noneho uwo mugabo cyane cyane ikintu ntashobora kwibagirwa ni umuborogo ni ugusamba munyihanganire ni ukuntu yaborogaga unumvikana noneho amaraso ye rero atwitwikiraho ubwo abamwishe bagize ngo natwe twagiye afite bagira ngo twapfuye ubwo ndibuka ko hari abasirikare bazaga bakabwira abantu nyine ngo bamanuke ngo basubire inyuma noneho hanyuma bigeraho abantu ubwo twagumye aho ngaho turubama noneho kwa ko yaborogaga cyane uwavugaga abwira abaturage ngo bamanuke basubire inyuma ntago yabashaga ntago yiyumvaga kubera uwo muborogo uwo mugabo noneho haraza amutera icyuma amutera bayoneti aramurangiza ntiyongeye kusohoka nuko tuguma twihisa aho ngaho ubwo barakomeza bavuga ngo mumanuke noneho hanyuma uwo mugabo akomeza ajya gushaka abandi bantu birukaga bakurikiye nuko mama akajya nkurura nyine tumanuka avuga ngo tumanuke noneho hari undi muntu wari wihishe mu kigunda aho ngaho aravuga ngo madaho yahoya ngo mwimanuka ngo barashaka kutwica ngo mwimanuka ngo bari abantu bose barimo barica abantu ngo mwabire bonye ukuntu bari kwica abantu bari abasirikare baratwica mwimanuka sinzatinya kubivuga kubera ko ni abasirikare bari bambaye imyenda ya gisirikare noneho hanyuma
ubwo uwo mudamu aravuga ati uwo mugabo aratubwira ati mwimanuka ubwo twihisha mwitu aradukuruta navuga niba afite nzi ko twaciye aho kugira ngo dukomeze tuzamuke uwo musozi twakasa droite cyangwa gauche ariko nzi ko twakasa ahantu tukibundarika n'uwo mugabo noneho hanyuma tugakomeza kureba abantu bari mu kibaya hasi abo bantu rero bose bakusanyaga twababonaga bari kugwa nk'ibiti bari kubarasa barabasagurira bose ijoro ryose baraye barasa twe twicaye aho tureba nababwira ko ari un grand traumatisme sinzi ko nabwira umunsi wari watangiye mbese bigitangira nabonye abantu bari kumanuka uwo musozi bapfa iri joro ririnda rirangira ndi kubona abantu bari kubica bapfa nanone ubwo turakomeza wenda turakomeza ubwo na kwihuta ubwo twarakomeje mu nzira twaratandukanye na papa njye na mama twamaze igihe turi twenyine nk'amezi 3 ubwo nyine ntabwo kurya sinavuga ngo iki ntabwo n'izo nzira nyine kurya twarasabirizaga abo tubonye ibyo tubonye tukarya imisigati tukarya ibyatsi tukanywa amazi yabaga yaretse ku mateke hari wenda ikintu navuga nuko burya abakongore muri Kongo kiritire yabo akenshi iyo bagiye gushyingura umuntu hari ukuntu bashyira des objets utuntu twaparitse utwo tuntu twabaga turi nk'uwo muntu witabye Imana bakadushyira ku kumva nko kugira ngo wenda bajye bibuka nka sembora hari nko kwibuka uwo muntu witabye Imana navuga rero nk'utwo tuntu bashyiragaho wenda nk'umwenda wo kwambara cyangwa se bagateraho nk'ikintu bagateraho amatike kwimva ibintu nk'ibyo navuga ko utwo tuntu sanuza sauver la vie en fait iyo bashyiraga wenda nk'umupira w'umuntu witabye Imana kumva tukagenda dufite imbeho nzi ko hari uyo natoraguye nkayambara kubera ko nta kintu nifite cyo kwambara cyangwa se ukagenda ugasanga hariho kamambiri imwe kumva imwe ugasanga hari kamambiri yindi idasa rumwe y'amaguru atandukanye ku yindi mva ukabuburije yo kuyambara kubera ko nta kintu twari dusigaranye twagombaga gukora kwidebura uko kuko nyine twashoboraga kubasha kubikora nuko ubwo nakomeza wenda mvuga yuko twakomeje tugera aho bita za ubundu kikaba ari ikiraro nanone ahantu hari umugezi nibuka cyane kubera ko ari umugezi waguyemo abana benshi mu kwambuka n'umugezi kugira ngo wenda umuntu yambuke rimwe na rimwe wagombaga kwiyambura ibyo ufite cyangwa se gutanga icyo ufite ukareba ikintu waha umuzahirwa kugira ngo akwambutse ubwo ndimo ndagenda nsimbuka ariko ubwo nzi ko haguye abana benshi kubera ko impunzi zabaga ziri nyinshi kandi wenda urutindo rwo kwambukiraho ari rugufi ikindi nanone nuko ari rutoya plutôt ikindi nanone nuko rwabaga rudakomeye kandi twumva amasasu turi inyuma igihe cyose rero umva amasasu umuriro uri inyuma urihuta uriruka ubwo nababwira ko mwizo nzira abana baratakaye barishwe indwara zisha abantu nzi ko ikintu nanone nibuka cyane n'indege zadukurikiranaga buri munsi mama yajyaga nkinisha akantu kaje akambwira ngo reba hejuru ngo ni inshuti zije kudutabara ngo pepera kugira ngo juste mu mutwe wanjye mpindure ndebe utundi tuntu ndibuka ko napeperaga cyane ndetse ahitaga ariko ndabizi neza nyuma y'igihe nafashe kugira ngo ngende nsoma ndeba ibyo bintu ukuntu byagenze nzi ko ari opérage zakorwaga kugira ngo bamenye ahantu tugeze nuko ubwo turakomeza tugira tingitingi naho barahatera ho noneho ibyahabereye sinzi uko nabidekiriva sinzi naho nahera njye nibuka amaraso gusa nibuka imiriro gusa nibuka tugenda noneho tutazi aho tujya nibuka abishwe n'ibyuma nibuka abantu abakecuru n'abasaza bahasigaye n'abana bahapfiriye ntabwo nzahibagirwa noneho ho navuga yuko hahandi navugaga nti birarangiye noneho uyu munsi ni uwa nyuma birarangiye ariko tugakomeza tukavuga tuti dukomeze tugere imbere
dukomeze tugere imbere twavanse imbere ubwo twaje kugera aho nyuma tuza guhura na papa nyuma nawe yariranze azi ko twapfuye kwako abantu bose baduciyeho ku uwo musozi wa Ishanji babonaga twuzuye amaraso bo abageze imbere bakabona papa wadushakishaga bamubwiye ko twapfuye we yari azi ko byarangiye nawe twaje guhurira ahantu bita ku kiraro cya Cambuca twenda kugera muri Congo Brazzaville nawe azi ko byarangiye ubwo nawe no guhura nawe nabyo ni Nyagasani n'ibindi birebire ariko ubwo twarakomeje tugera aho bita za Ikela tugera aho bita Ibwende muri Ekwateri ahantu hari muri Ekwateri ahantu hari ikintu navuga ngo ni izuba ryinshi cyane wenda navuga ko hari nka dogere 55 à l'ombre niko navuga wenda ariko ni ahantu twageze hari mu nzu nyinshi nta mazi dufite nta cyo kurya dufite inzara yaratwishe njye nibuka ko naharwariye cyane cyane noneho nkifuza gupfa nkajya mbwira iwacu ngo bante bagende kugira ngo inkotanyi zitazabafata zikabica kubera ko abantu bose baratubwiraga bati inkotanyi ziri inyuma bagiye kubica mwihute ariko ntabwo twabibashaga kubera inzara kubera ntacyo twari dufite kubera uburwayi ni uko ubwo ubwo nyine mu rugo ntibantaye bategereje ko napfa biranga bamwe bakaza abantu twagendanaga bakabwira mama bakabajya bambwira ati mama dutegereze amasaha 2 nadapfa turabasiga hano mama akavuga ati mukomeze mwihangane uretse gato reka dutegereze ko ashiramo umwuka ariko bikanga bigeze aho baravuga ati muzi n'ibindi turari hano rimwe ariko ejo nadapfa tuzabasiga aha twigendera bikeye nuko hanyuma mama aravuga ati okay noneho dukomeze hari umuntu wahaciye aduha ikinini kimwe icyo kinini ni ikinini ntazibagirwa ni ikinini cyitwa chloraphenicol nageze na hano nagize Burayi nsanga ni n'ikinini cyabaye interdit umuntu uza muri Europe ariko icyo kinini cyaramfashije kubera ko cyambuye umuriro nari mfite ntabwo uwo muntu rero sinzamwibagirwa kandi ndamushimiye nuko ubwo rero ariko ubwo muri iyo nzira ndende nanone twahuye n'abakongore badufashije baduhishe turi guhigwa bakaduhisha abasirikare baza batwagera nko ku dusantere bagiye kuturasa abakongore bakaduhisha mu mazu yabo hanyuma abasirikare bagenda tugaca munsi y'urugo tugakomeza tukagenda ni byinshi cyane ukuntu nabivuga ubwo turakomeza tugera aho bita za Mbandaka ubwo naho ni muri Ekwateri wenda mbabwira kandi njya nkunda kuvuga histoire yanjye nkavugamo harimo ibintu birenze kubabara noneho bikarenga kubabara bikagera aho binsetsa si ukuvuga ngo binsetsa ariko ni ugufata domination kwako kababaro ntabwo ngishaka kwako kababaro kamperanywa ntabwo nzabyemera nta kababaro nta pfunwe ntabwo nzabyemerera niyo mpamvu hari ahantu ngera nkabiseka ngeze muri Europe ku ishuri twiga geography batwigisha geography batwereka Equateur njye mbwira abana ni moi j'ai marché sur l'Equateur ni njyewe naciye kuri Equateur kabati gute rero naragenze n'amaguru mbereka inzira nagenze banga kubyemera ni abantu bake bakwemera yuko namaze iminsi 730 ndi kugenda nakoze ibirometero birenga 2,000 n'abagenzi n'ibindi birenzeho n'abantu bake babyemera ariko byabayeho kandi hari benshi barokotse bazakomeza kubivuga nanjye nibaza ko mu by'Imana yashatse ko ndokokera mu cyandokokeye ni ugukomeza no kubivuga kandi no kudaheranwa nabo cyane cyane kutibagirwa abasigaye muri abiciwe muri izo nzira bazira ubusa abasigayeyo kandi ntago nabibagirwa kandi nzi ko hari benshi bakiri mu nkambi abana b'abanyarwanda abo bose ntago nabibagirwa yewe sinzi niba nakomeza ariko kuri njyewe ndumva nabandekeye aho wenda nta kintu nakongeraho pour l'instant voilà wamumbabagiye urakoze cyane no kugira ngo umuntu abone icyo avuga birakomeye biragoye reka ngushimire ubutwari marira yaje reka ngushimire ubutwari wagize reka ngushimire ubutwari ukomeje kugira no kubivuga byonyine n'ubutwari bukomeye
igihe ndi umuntu ugira ibintu by'ama emotion cyane sinzi ko njyewe nabishobora ariko ibi ni ubutwari bukomeye reka mbigushimire kandi nkomeze ngukomeze watangiye uvuga uti sinzi n'iki Imana yandekeye yansigiye ni iki ngiki Aime yagusigiye ngo uvuge ibi bintu waciyemo bifashe umuntu waciye mu bimeze nk'ibi byawe nawe abone ko hari impamvu yo gukomeza kubaho. Ni ibintu biteye ubwoba kandi mubwire abanyarwanda benshi bari hanze bafite ubuhamya bumeze nk'ubu bwawe kandi barababaye. Hari benshi muri bo bamaze guheranwa n'ako gahinda, bihebye, bumva ko nta bundi buzima bubari imbere, bumva yuko birutwa nuko bapfa, banicuza n'impamvu ibi bintu babivuyemo, bati niyo dupfa. Ariko ubu buhamya utanga hari umuntu bukora ku mutima bukamufasha nawe akava mu byigunge arimo. Reka mbigushimire cyane. None se Aime ko waciye mu nzira iteye ubwoba y'umusaraba, n'umuntu adashobora kwimagina ukuntu wongeye ukaba umuntu, ubuzima bugakomeza, uhora useka. Ndewe nakubonye uri n'umwana uhora useka, uri umukobwa uhora useka. Ni ibintu biteye ubwoba. Ntabwo umuntu akureba inyuma yavuga ko waciye muri ibi bintu numvise kandi utavuze byose. Ariko reka tubanze tunashimira Imana yarokoye mama wawe. Reka tubanze dushimire n'Imana yabahuje na papa wanyu nyuma ya kiriya gihe cyose yarazi ko mwapfuye. Iyo ni Imana. Abatemera Imana ibyo birabareba. Iyi ni Imana, ni ibitangaza by'Imana. None bwira umuntu ukumva uri hariya mu nkambi. Ndiringa n'abantu bari mu nkambi cyane bafite agahinda kabarenze. None se Aime waba niki cyatumye ushobora gukomeza ubuzima ibi byose utubwiye ndabizi ni Imana yabigufashijemo, ariko tubwire n'ikindi cyatumye ushobora gukomeza ubuzima bukaba bwarakomeje ukagira n'iyo kuraje yo gutanga ubu buhamya, ukagira na kuraje yo kutibagirwa abo wasize. Niki nirihe banga? murakoze Tabita. Nk'uko mwabivuze, icya mbere no gushimira Nyagasani. Imana ndayemera, nzi ko ibaho, kandi n'abatayemera bajye bareba ibikorwa ikora. Ibikorwa byonyine birivugira. Ngenzi ko ntashoboraga kuva hariya, ari ku bwanjye, ni ku bwa Nyagasani pe yabivuga. Hari umumama turi kumwe wavuze ati ntacyo twatanze twese, ntacyo turusha abandi, nta bwiza dufite kurusha abandi. Hoya, ntabwo, ni urukundo rw'Imana gusa. Iki ni icya mbere. Ikindi kubivamo navuga ni byagenze gute. Nagize Nyagasani nk'uko mwabivugaga wambikiye papa na mama, bakomeza kumpa urukundo rw'umwana wabo, bakomeza kunkunda kandi bakomeza kunshishikarira gukunda abandi. Cyane cyane navuga bamfashijemo ni kuvuga ibi byose mbabwiye, gukomeza kubiganira nabo, bakomeza kubinganiriza kugira ngo biyumvemo. Niko navuga mu kwiyubaka kwanjye nagize abo mbwira, nagize abanyumva. Niko navuga nagize abanyumva. Yego ntabwo biba byoroshye buri munsi, gusa bakomeje kunsobanurira yuko mu byabaye byose ndi victime. Ntabwo nigeze na rimwe byabajye yababo, nta muntu n'umwe wigeze abigiramo uruhare. Ibyabaye byose onede victime. Ariko nanone uko kuba umu victime ntabwo bigomba kumperamo. Ngomba kubyivanamo, ngomba gukomeza kubaho, kubera ko abantu beza bariho, urukundo rubaho, ubumuntu mu bantu bubaho. Ngomba kugirira icyizere ejo hazaza, nkumva yuko muri iyi si ntihafitemo umwanya kandi mfite agaciro muri iyi si.
ni ikintu iwacu bakomeje kunsobanurira cyane bakambwira yuko mu kwikunda umunsi urwo rukundo rwampa ni uko numva rumeze rundyohera mu kuruha abandi ruzandyohera kurushaho. Niko navuga ni ukugira uwo mbwira kubasha kuvuga aya mateka. Akenshi nzi ko hari igihe hari aho navugaga bakavuga ngo umwana waciye muri Kongo ni umwana w'umwicanyi cyangwa se n'umwicanyi. Iryo pfunwe iwacu bambwiye ko ngomba kuryanga, banyigisha no kuryivanaho no kuryivanamo ko nta n'iryo ngomba kugira, ntaryo ngomba kugira. Kandi koko nanjye ndashimira abantu bose batwumva, abo bana bose bari mu nkambi aho bari hose, ntaryo mugomba kugira, nta pfunwe mugomba kugira. Niba mwararokotse ni iyindi chance mugomba gufata mukabigira imbaraga zanyu, nanjye ubwo niko navuga ko ni imbaraga, naho nkura imbaraga kuvuga niba ngihumeka nuko hari icyo ngomba kumara, nuko hari icyo ndicyo. Niba ngihumeka hari icyo Imana yashatse ko igihe cyanjye cyose ntabwo cyari cyageze, ariko nanone hari icyo Imana yashatse ko nsangira n'abandi, kandi ntabwo wagisangira n'abandi utarakiyumvamo, utarumva yuko kuri uw'agaciro. Muri ab'agaciro aho muri hose, muri iyi si muhafitemo umwanya, muri abantu, muri beza, turabakunda, mujye mwikunda namwe. Nuko navuga n'ibyo navuga byanyubatse. Urakoze cyane Aime. Reka dushimire ababyeyi bawe, reka dushimire ababyeyi bawe n'Imana. Buriya n'Imana nabo yabafashije kugira ngo bashobore kongera kuguha iki cyizere cy'ejo hazaza. Reka nanjye dusubire mu magambo uvuze uti bana bari mu nkambi. Erega si mu nkambi honyine, hari n'abari mu gihugu imbere cy'u Rwanda muri aka kanya babaye nk'uku nguku abari mu nkambi bameze. Nabo turabakomeje. Abanyarwanda basigaye barabaye impunzi mu gihugu cyabo, ni agahinda. Abana barababaye, baricwa, baratotezwa, bose turabakomeje. Reka tubabwire duti nimugere ikirenge cyanyu mu cya Aime Bamukunde. Washoboye gushyira inyuma aka gahinda, inzira y'umusaraba yaciyemo, akumva ko imbere ye ari heza kurushaho. Ni ukuri nanjye reka nongere mu ryawe Aime, mbwire abana bababaye, ababyeyi bababaye, aho bari hose ku isi yose b'Abanyarwanda baciye mu bintu nk'ibi, mbakomeze. Hari igihe wumva isi ikugwiriye, udafite uwubwira, udafite uwuganyira, ngwino kuri radiyo Iteme tuganire, dufashanye. Kandi ndagira ngo mbabwire ngo turahari, abantu bafite ubumuntu barahari, babumva kandi bababajwe n'ibyo mucamo. Aime Bamukunde, ndagushima. Mbere ko mpa ijambo mugenzi wanjye Genevieve, nawe ngo abe yagira ikibazo yakubaza cyangwa se yagira icyo yongera ku byo watubwiye, reka nsome ikibazo cyangwa se komanteri y'umuvandimwe witwa Ashire Kamana udukurikiye. Aravuze ati Aime ndamusuhuza cyane kandi ndamushimira mbikuye ku mutima kuba yemeye kutuganiriza ibintu bitoroshye. Ubuhamya bwa Aime bwagombye kuzashyirwa muri documentaire kugira ngo aya mateka atazibagirana. Experience ye irimo ubuhamya bwa resilience bukomeye. Akurikije resilience yagize niki? Cyo ni ikibazo agiye kukubaza. Niki abona iyo resilience yamarira Abanyarwanda mu kwibohora igitugu burundu? Yego, ndamushimiye Ashire Kamana rwose, arakoze cyane kandi biranyubatse. Ni ubutumwa bwiza.
ni n'ikibazo cyiza ambajije muri sisitemu ya resilience yavugaga habamo icyo bita résister, se reconstruire et rebondir. Ni ikintu kivuga yuko uko kuntu wenda iyo navuga ngo se reconstruire ni ukwiyubaka, icyo ni icya mbere en fait, kwiyubaka mu mitima yacu nk'abanyarwanda twese, niko navuga, kwiyubaka mu mitima yacu nk'abanyarwanda tukagira urukundo tukakundana bya nyabyo, icyo wumva urwo rukundo wumva ufite, icyo wumva wagirirwa ukaba wakifuriza na mugenzi wawe. Numva yuko kumvana nk'ibi bintu mukora mugashyiraho uyu mwanya wo kugira ngo uyu mwanya w'ubumuntu mugahamagara abantu bagatanga témoignage zabo, ni ibintu byiza cyane, ni ibintu biruhura. Kandi ndizera yuko ababumva bose nabo bazumva nk'uko mwabivuze mu kanya, bakumva barisanga bakaza nabo tukaganira. Ni ibintu bifasha abantu muri uko nguko rero, muri uko kuvuga amateka yacu twese tukaganiraho tukumvana, bizatuma tubasha no kubabarirana, niko navuga, kubabarirana bya nyabyo, kandi tukabasha kwiyubaka, tukanubakana nk'abana b'abanyarwanda, igihe cyose. Icyo gihe ibyo byose igihe bizahabera, ntago abanyarwanda bazongera kugira amacakubiri, niko navuga, ntago hazongera kuba ibibazo mu banyarwanda, kubera ko buri wese azumva agahinda k'undi n'amarira y'undi, amufate mu mugongo, noneho bakomezanye inzira. Nta muntu uzongera kugenda wenyine, ahubwo tuzafatana urunana, twese tuzafatana akaboko, twubake igihugu cyacu, twese dukomeze imbere, niko navuga. Urakoze cyane me, uvuze ijambo rikomeye uti kumvana, nyumva nkumve. Hari umuvandimwe umwe ufite YouTube channel yitwa nyumva nkumve, ni ijambo ryiza cyane. Iyo nkumvise nawe ukanyumva, niho nk'uko wari ubivuze, niho habamo kubabarirana. Abanyarwanda twarakosheranyije, ikinyarwanda kiranze, twakoranye ibintu bibi, twagiranye ibintu bibi, umwe akorera undi ibi, undi akorera undi ibi, tugahora tuvuga duti warambabaje, undi ati warambabaje. Ariko iyo uvuze agahinda kawe nanjye nkavuga kanjye ukanyumva, tukumvana, twavamo kubabarirana. Ni ukuri nanjye ndahamagarira abanyarwanda ngo nimuze tuganire, nimuze dufashanye, ngubu ubumuntu. Kandi ndababwira ngo iki gihugu turimo turwanira, iki gihugu kiri imbere aha, iyi leta turimo duharanira, turifuza ko, hari umuntu ujya umbwira, hari abantu bajya bambwira bati mwe muri abanyepolitike, ati abanyepolitike barabeshya, abanyepolitike ni indyarya, ni abicanyi, ni ibintu bibi byose bibaho. Ariko ese tubyemerera iki ko ariko bigomba gukomeza? Turi hano twahagurutse kugira ngo tubihindure. Politike u Rwanda rugomba gushingiraho ni politike ishingiye ku bumuntu. Niba we munyapolitike uri hanze aha ngaha wumva ufite ibyo bintu mu mitima yawe by'urwangano, ubwicanyi, kubeshya, turakwamaganye, turifuza u Rwanda rushingiye kuri politike y'ubumuntu. Eme rero ndagushimira cyane cyane, ariko ubu buhamya utubwiye, nizere ko na Shire yaba yanyuzwe ku gisubizo wamuhaye. Ni ukuri ndumva kubivuga ati ipfunwe. Reka nongere nsubire kuri iki kintu cy'ipfunwe wavuze. Bana b'abanyarwanda, nimureke kugira ipfunwe. Ipfunwe kubera iki? Nta kintu icyo ari cyo cyose kigomba gutera umuntu uwo ari we wese ipfunwe, kuko niba hari ikintu umuntu wese yaba yarakoze cyamutera ipfunwe, ntabwo ari jyewe ugomba kujya kumujajinga no kumutekereza ngo yakoze ibi. Hari amategeko azabimuhanira ku giti cye, ariko nkawe wigira ipfunwe. Turi hano ngo dufashanye, twumvane, tukwereke ko turi abantu bafite ubumuntu. Iyo ufite ubumuntu
ugira ubuntu. Iyo ufite ubuntu uba ufite urukundo, kandi iyo ufite urukundo wumva mugenzi wawe, ukumva agahinda akababaro yanyuzemo, kandi ntabwo wamubabaza, ahubwo ushaka icyamufasha, icyamukura mu gahinda arimo. Aime Bamukunde ndagushimiye. Reka mpe ijambo mugenzi wanjye turi kumwe Geneviève. Navuze byinshi Geneviève, umbabarire, ariko nawe nzi neza ko wakwifuza kugira icyo ubaza mugenzi wacu Aime Bamukunde. Geneviève, niba unyumva, ijambo ni ryawe. muranyumva? Yego, turakumva. Ni ukuri mana we, ntabwo nzi aho nahera, ntabwo nzi icyo navuga. Ni ukuri nanjye amarira yaje, kuko Bamukunde rero sinzi impamvu komera Geneviève, ntabwo byoroshye. gusa Bamukunde impamvu ndi kurira nuko mbese aho yabaye nanjye niho nabaye mbese mu nkambi ya Gashusha, aho intera mbese narahazaga nje gusura inshuti yanjye, umudamu twiganye, umugabo we yitwaga Andereya, twari twariganye ari n'inshuti yanjye tuvuka hamwe. Ubwo rero ibyo yavuze byose, aho hose yaciye isanzi, uko barasaga, ibyo yabonye byose, aho hose yanyuze, uretse ko twebwe batugaruriye hagati ya Warikare na Bandaka. Urumva kugira ngo tuzongere tugaruke naho ni inzira ndende cyane. Ariko njyewe icyo namurusha ni uko njyeweho nabaga mpetse umwana, nuko nabaga mfite abana. Ubwo rero umubyeyi we niwe twavugana. Burya umubyeyi iyo abona afite abana bahangayitse, ndi jyenyine, ni ukuri numva nyine. Niyo mpamvu nakunda kuvuga ubuhamya bwanjye. Ariko mukomere abandi turi kumwe. ndashima Imana ni ukuri yaturinze amasasu ibihumbi n'ibihumbi bigapfa. Gusa ndashima Imana, nigeze kubabwira ko yavuze ngo yahaburiye abana barabuze. Niho nigeze kubabwira ko nahaburiye umwana wanjye wari ufite imyaka 4, ariko ndashima Imana ko yamugaruriye. Amen. Amen, amen. Ihangane. Gukomera. Ariko ni byiza no kurira, ni byiza. Biruhura umutima. Hari igihe ibintu biba byaraheze mu muntu, ni byiza gusohoka. Ndumva nzabivuga ubutaha, ntabwo nshobora kuvuga nawe. mwihangane. Ntabwo byoroshye. Hari umugabo muvuze ngo witwaga Andre, mwazaga kureba muri Adi, nibyo? Muri Adi Kivu. Uwo mu Andre, ese bari bafite abana? Bari bafite abana b'abakobwa? Yego. Ntago wenda ari uwo bitaga papa wa Mimi na Mishu? Yego. Twari duturanye. Babahe disi we. Ntago nzamakuru. Mukomere bavandimwe. Kino kiganiro ni ukuri, sinzi ko muzagitangaza. Ni ukuri nzakihorera abana. Mwihangane. Geneviève, kurira ntacyo bitwaye.
burya kurira birafasha biruhura umutima hari byinshi biba byarageze mu muntu byarabuze igihe cyo kubivuga yewe ndabashima abavandimwe ndahangaha kugira ngo nanjye mbakomeze umuntu wese aba afite ibintu byinshi yaciyemo bikomeye biremereye umutima we nimukomere turi kumwe ibi nibyo bizajya bituruhura ndagira ngo mpamaganire n'abandi bafite aka gahinda kabarenze uku ni ukwezi kubi ku banyarwanda twese twibukamo inzira y'umusaraba twaciyemo tukabura abacu ndagukomeje cyane Geneviève wabuze umwana wawe ariko Imana iramukwereka reka tunayishimire itangaza yakoze hari n'undi nababwiye nabuze umuhungu ngo kandi umuvandimwe udukurikiye ati nturi wenyine Geneviève ntabwo uri wenyine Aime Bamukunde nturi wenyine turi kumwe twese turi kumwe muri aka gahinda muri aka kababaro niba twavugaga duti twaciye muri ibi byose none byarahagaze ariko hari abantu bakirica muri uyu mwanya niko gahinda gakabije ndetse karenze karemereye imitima y'abanyarwanda aho bari hose ariko ngo ntabaheranwa n'agahinda nizera ntashidikanya ko Imana izadukura muri aka kababaro turimo ni byiza ntabwo muri we mwenyine bavandimwe Geneviève niba ushoboye wakomeza hanyuma icyo nshaka kuvuga gusa ni ugushima Imana ndashima Imana yarinze Aime ikandinda hagati aho tukaba tugihumeka umwuka w'abazima ndashima Imana ko twageze hano ahantu yenda bashobora kumva abantu ndashima Imana ko tutaheranwe n'ibibazo tukaba ibyo twasezeranyije Imana ko tuzayivugira ko yadukoreye ibikomeye amahanga yose akabimenya ko yadukuye mu ntambara ikadukiza ikadukura mu maraso atemba tukaba turi bazima ndagushimiye rero Aime ubwo tuzongera tuvugane tuzaganira ndabyishimiye kandi nishimiye kubamenya ni ukuri bavandimwe banyarwanda abanyarwandakazi mudukurikiye ndagira ngo mbabwire ko bitoroshye abanyarwanda dufite ibikomere ku mitima abanyarwanda turababaye turaremerewe Aime Bamukunde yatubwiwe inzira y'umusaraba yaciyemo basanze baraciye ahantu hamwe nta nubwo bari baziranye n'umuvandimwe Geneviève ndasaba ngo muzavugane bavandimwe burya iyo ufite uganira n'ibyo waciyemo ukumva nawe akakumva birafasha biruhura umutima twari dufite n'andi ma audio twari bucisheho ariko tuzongera tugaruke mu cyumweru gitaha tuyacisheho nyuma y'ubu buhamya ndumva sinzi ko hari undi wakumva afunguye umutima wo kumva ikindi kintu icyo ari cyo cyose gusa ndagira ngo mbashimire nshimire abanyarwanda badukurikiye nshimire mbikuye ku mutima Aime Bamukunde wemeye gutanga ubu buhamya kandi ngushimire ubu muntu ufite ko utibagiwe abo wasize nabivuze reka mbisubiremo kandi nongere mbishimangire ukaba warashinze fondasiyo ifasha abana wasize inyuma reka nshimire n'ababyeyi bawe bakomeje kukuba hafi
mu bibazo wagize si ukuvuga ko nabo batabiciyemo ariko umwana muto burya iyo yaciye mu bintu biramumarika ubuzima bwe bwose iyo atagize abantu bamwankadara ngo bamubwire bati komera turi kumwe wihora n'ipfunwe haguruka ubivuge burya kuvuga niwo muti wa mbere niyo mpamvu mpamagarira n'abandi bafite ibintu bibaremereye ku mutima nimuze tuganire duhozanye tubwirane agahinda kacu nyumva nkumve n'ibyo ndabashimiye rwose ni ukuri Genevieve nawe reka nongere ngukomeze cyane nkunda yuko ukunda n'Imana Imana yawe Imana yacu izajya ikomeza iguha imbaraga zo gukomeza kumva ko watsinze ako agahinda wanze ko agahinda kaguherana reka dufatane mu mugongo nk'abanyarwanda reka dufatane urunana jewe ndi muri muvuma yitwa urunana nyarwanda ruharanira impinduka nifuza ko yaba ari twe turi mu runana yaba ari bagenzi banjye mwebwe turi kumwe yaba ari bagenzi banjye turi kumwe mu bumuntu batari no mu runana ariko twese hamwe dufatane urunana duhozanye ndagira ngo rero mbabwire ko ikiganiro cyacu tukirangize turagana ku musozo ariko sinabura kubaha umunota umwe bavandimwe turi kumwe ngo umuntu wese avuge irya nyuma mbere ko dusezera reka mpere kuri wowe bamukunde yego ese mbere ko tuva muri studio za radiyo iteme hari icyo wakwifuza kuvuga ijambo ni ryawe. murakoze nanone nongere mbashimire kandi nihanganishe uyu mama wundi mbonye ni umumama rwose Imana inyihereye ndabashimiye kandi mbihanganishe ntoza rero icyo navuga nicyo nakwibwirira abanyarwanda bose nakwibwirira urungano abadukuriye abana bakiri bato kuri twebwe nuko turi umuryango umwe umuryango Bamukunde Foundation nashinze n'abamfashije n'ababimfashije bose kandi mboneyeho gushimira no gusuhuza nk'uko mama Tabitha yabivuze ni umuryango ufasha abana b'impunzi bari mu nkambi twebwe nk'umuryango tukaba turi umuhuza w'ababyeyi n'abana dukoresha icyo bita parrainage cyangwa se donation ibyo ndabivugira iki cyangwa se umuryango washingiwe iki yewe mu binyubaka uwo muryango ubamo mu binyubaka uwo muryango ntabwo witwa Bamukunde kubera ko nitwa Bamukunde gusa ariko witwa Bamukunde kubera ko buri mwana wese w'umunyarwanda ari Bamukunde amena buri mwana wese aho ari hose agomba kugira urukundo urwo twifuza urw'abacu badukunze urw'iwacu badukunze urwo nahawe numva nawe yarugira ubwo rero nabo iyo nza wenda nanjye kuzagira wenda amahirwe nkajya mbona umugira neza umfasha mu kuriha minerivare njye n'abandi bana bose bari mu ishyamba batabashije kujya kwiga imyaka ine ahubwo navuga ko ari ukuva muri 1994 kugeza muri 1998 udashyira ibirenge ku ishuri ni ibintu bimarika mu gukura k'umwana kandi bimugiraho ingaruka rero nkangurira abanyarwanda buri munyarwanda wese buri mama w'umunyarwanda wese nawe ubona abana be bari epanu biga kugira neza akagira icyo yafasha abo bana aho bari hose ndabizi ko na Tabitha yambwiye ko afite imishinga nk'iyo ngiyo ni ibintu bifasha abantu aho bari hose ntazagire umuntu uvuga ngo ni bikeya ni gato ntabwo bishoboka oya ntabwo dushobora kuzatekereza tukagoma muri ntabwo bishoboka iyo ugumye muri ntabwo bishoboka ntabwo ntacyo utangira ariko twese hamwe nk'abanyarwanda twishyize hamwe n'abandi bose twishyize hamwe n'inshuti zacu twabishobora ni icyo rero ndashaka kurangirizaho nanone rero nkongera kubwira abana b'abanyarwanda ntibaheranwe n'ipfunwe
ntibaheranwe n'agahinda oya bagomba kukadomina bakakavamo bakakabwira ngo have pfunwe genda ntabwo ndikwemereye nta ntebe ufite mu mutima wanjye njyewe ndi umuntu ndi umunyarwanda ndi umwana w'umunyarwanda nkunda abanyarwanda bose kandi nanjye igihe nzafata nkabumva nabo bakanyumva tuzakomezanya kandi tuzubaka urwacu twese hamwe nicyo narangirizaho nkaba mbashimira rero murakoze turi kumwe murakoze cyane bamukunde abana bose niba bamukunde mfite ubuhamya uzashyiraho mu kiganiro cyanjye cy'ubutaha by'abana babamukunde barimo batabaza bavuga bati navuye mu ishuri nta mafaranga mfite nta makayi mfite nta iniforume mfite abo bana ubuhamya bwabo cyangwa se ugutabaza kwabo nzagushyira mu kiganiro cyanjye cy'ubutaha abo bose nibabamukunde kandi bamenye ko turahari icyo dushoboye tuzagikora ndasaba ngo mwebwe bavandimwe mukomeze mufungure igipfunsi dufashe babamukunde ijambo ni ryawe Genevieve murakoze cyane Tabita na Aime bamukunde twafatanije ikiganiro nubwo cyajemo emosiyo nyinshi ariko ni ikiganiro cyiza ni ukuri gusa nanjye icyo narangirizaho ni ugushima ngashima umutima bamukunde me yagize yo kugira ngo atibagirwa asubira inyuma arebe ukuntu yafasha abana b'impunzi kugira ngo bareke guhohoterwa kuko umwana ni nk'undi twasanze umwana ari nk'undi kandi twasanze amaraso ari amwe amaraso ava ari amwe ahubwo ko ari abantu bazana amategeko yo guhohotera ibyo rero nibyo twahagurukiye nka asosiyasiyo y'umuntu mu bantu kugira ngo turwanye ihohoterwa ry'impunzi dufashe abana b'impunzi turebe ko twanavugira impunzi kugira ngo bubahirize mbese uburenganzira bwazo kuko ni abantu nk'abandi uretse ibyabagwiririye biturutse ku buyobozi bubi bushyigikiye ko abantu bashobora guhunga buri gihe bushyigikiye ko abantu bashobora guhohoterwa bushyigikiye ko abantu bagomba kurenganywa kandi bikabanezeza ibyo rero ndashima Imana ko twebwe twamaze kubirenga tutari muri icyo cyiciro kireba umuntu ngo ameze gutya turebe umuntu ngo afite ibibazo n'ibi ngo agomba kugira ipfunwe nubwo amategeko n'ubushobozi bwacu bitarakura ariko ni urugendo twatangiye dufite ibyiringiro hamwe n'Imana ko izadushoboza kandi ko izazana imigisha iturutse hirya no hino kugira ngo umugambi w'umuntu mu bantu ugerweho kuko ni indangagaciro ikomeye twatakaje tugomba kongera tukubaka tuzabivugaho mu buryo burambuye umuntu adafite emosiyo cyangwa n'ibi bintu by'agahinda tugakomeza abantu ndagushimiye rero nawe Tabita udukomeje mu byo twahuye nabyo burya Imana igira inzira nyinshi kuba twarahuye ufite ubumuntu tukaba duhuye na Aime twaranyuze ahantu hamwe tukaba duhuye kandi dufite umutima wo gufasha Imana ifite imigambi kuri twe kandi Imana izadushoboza mbifurije rero amahoro y'Imana mbifurije gukomera ku ntego twiyemeje kandi no gusenga kugira ngo Imana izabidufashemo nubwo ari urugendo rurerure ariko urwo rugendo rurashoboka nubwo twakoze urugendo rurerure mu kuva mu Rwanda tukazenguruka isi yose ntabwo ari twe twabyishoboze nta nubwo twari tubizi mu bitekerezo byacu ko tuzahura
ariko imana yari ibizi, niyo mpamvu nkunda imana cyane. ubwo rero nanjye ndabakomeje ngo mwoye gucika intege, mwoye gusubira inyuma, nk'uko mubona ko rwose hari ibitangaza bikoreka. Imana izabikora kandi mugire pasika nziza. Murakoze. murakoze cyane Genevieve. Reka twumvane ni ukuri twimike mu mitima yacu banyarwanda abanyarwandakazi ubumuntu. Burya iyo ufite ubumuntu uzumva mugenzi wawe. Turimo turagana ku musozo w'ikiganiro cyacu. Twari dufite ubundi buhamya bw'abavandimwe. Hari umubyeyi ubumuntu mu bantu bwafashije bumwoherereza inkunga, nubwo iba itari nini ariko uko ingana kose igira ikimufasha. Ubwo buhamya bwe tuzabumvisha mu kiganiro cy'ubutaha. Mbemereye ko ku cyumweru gitaha nzagaruka tugakora ikindi kiganiro kikabumvisha ubwo buhamya bw'abo bavandimwe. Twari dufite n'ubundi buhamya cyangwa se itabaza, ni intabaza y'abana bavuga bati dukeneye ubufasha kugira ngo dushobore gusubira mu mashuri. Dufite n'ubuhamya bw'umuvandimwe nababwiye witwa Mupenzi, uvuga ukuntu iyi porogaramu, uyu mushinga w'umuntu mu bantu yamukoze ku mutima, nawe akaba yiyemeje gufungura igipfunsi agafasha bagenzi bacu bari mu nkambi. Hari n'abandi bagenzi bacu bakomeza gufungura igipfunsi bakadufasha kugira ngo dushobore kongera gushyira uguseka mu maso h'abana bari mu nkambi z'impunzi n'abandi bari hanze y'impunzi ariko bakeneye ubwo bufasha. Mwese bavandimwe ndabashimiye. Banyarwanda abanyarwandakazi, muri iki gihe cy'icyunamo, muri uku kwezi kwa kane, reka dufatane mu mugongo, reka twumvane, reka dufatane urunana, reka ibi bintu by'amoko yahutu tutitwa tubiye tubishyize ku ruhande. Twumvane, unyumve nkumve, akababaro kanjye ukumve, akababaro kawe nkumve. Reka dufatane urunana. Ndabashimye cyane bakunzi ba radiyo Iteme, ndabashimye bakunzi b'ikiganiro ubumuntu mu bantu, ndabashimye bavandimwe twari kumwe, Aime Bamukunde, Genevieve na Josiane utashoboye ko tubana. Ndabashimye cyane. Ndashimira cyane n'abadufashije ku buhanga bw'ibyuma kandi bahora batuba hafi kugira ngo dushobore gutambutsa ubu butumwa. Rero pasika nziza, abandi aho bwije mugoroba mwiza, aho bukeye umunsi mwiza. Imana ibahe umugisha. Murakoze. tubayeho tuvuga ngo turasenga, kandi hari abakeneye ubufasha buvuye iwacu. Hari benshi babuze n'icyo bambara, hari n'abandi babuze icyo bafungura, hari n'abandi bagwara bakabura ikibavuza, bakagera ku rugero rwo gupfa kubera kubura uburyo. Kandi amahera atabuze mu biva ngo barasenga, birababaje kuzagira umutima wo gufasha bagenzi bacu. Ndabona abantu uko bameze nkatwe, abo ubona bagowe bagenda gusa babuze n'icyo bambara. Ndabona abantu uko bameze nkatwe, mfite imfubyi n'abapfakazi kuko nabo sibo babyigize. Ndabona abantu uko bameze nkatwe, abo ubona bagenda bazinagira, abo ubona bafite ubumuga. Ndabona abantu uko bameze nkatwe, abo ubona bakiba mu nzu zimwe twitaga nyakatsi. Ndabona abantu uko bameze nkatwe, abo
bose bifuza ubufasha bwacu nabona abantu uko bameze natwe babayeho bifuza ubufasha bwacu ehera bamukujya barahangayika iwawe bimenwa ehera bababuze icyo bambara iwawe porotemato yuzuye ehera bababa mu nzu irahirafa wewe wijyamiye mu nzu nziza ntukibuka ko harabakowe nitwashika imbere y'urubanza nshuti uzireguza iki tuvuge ngo warabuze abufasha kandi naho ubaye birigwa baraseka ubama baguteza amaboko ubagusaba ukarengana agiye kutubwira y'amajambo narishonje nimwangaburiye naringwaye nimwamuje narimbuzi icyo nambara nimwampaye Ogigenda sinigeze ndabamenya erega nifashika imbere y'urubanza nta na kimwe ugiye kuza ntukwitwaza ngo warasenga oya namba kuko gusenga kutagira ibikorwa kuba gupfuye uracabaho umerewe neza ariko hari igihe kigiye kuzimbabazi zikarangira aho musorondera bo mufasha bitagishoboka mwene data fasha imbabazi zikiriho nabona abantu uko bameze natwe kuba bakenye ntabwo ari bo babyigize nabona abantu uko bameze natwe babuze aho baba heza kuko batifuza heza nabona abantu uko bameze natwe uriko wamagufasha kuri konte yuzuye nabona abantu uko bameze natwe amahera agiye guta agaciro utangare nabona abantu uko bameze natwe dukora ibikorwa bizacu gihema nabona abantu uko bameze natwe mwene data fasha imbabazi zikiriho